Gusesagura ni amahitamo mabi n'inzira ndende bigana mu bukene. Nimba ufite amafaranga make, irinde kuyasesagura. Kandi nanone nimba ufite amafaranga menshi, byuka kare wongere ubutunzi. Ikindi kandi, gusesagura ni indwara mbi iyo ikugwiririye. Hari ibyo kandi bidahagije, nk'umuntu uri mu bukene wajya kubona ukabona yambaye imyenda ya miliyoni, ari kurya amafaranga nk'uwayibye, agashora mu byo abandi bazamukomera amashyi gusa. Cyo namubwira, ari kwishyira mu kaga atabizi. Imake ari kwibeshya. Cyo nakubwira muri aka kanya ukwiriye kumenya: menya itandukaniro riri hagati yo kwishimisha nk'uwisenyera. Amenye ko amafaranga aragirira akamaro imibereho myiza y'ubuzima bwawe. Menya ko amafaranga atagira umumaro igihe utazi kuyakoresha. Cyo nakongeraho, irinde gusesagura. Koresha ubumenyi mu mikoreshereze y'ibyawe, wirinde gusesagura no gukoresha kwishimisha gusa.